muraho amahoro. Ni ubwa mbere ngeze hano muri iyi sare nziza mu banyarwanda benshi nkamwe no kwigisha. Ndabasaba mbere na mbere mwumvise ibyabo abana bavuze baririmba, ni bashya ni bato, ariko jye sinzi icyo navuga. Ibyo bavuze byose rero uwo bavugaga mwamwumvise, abo bavugaga mwabumvise, mubaha amashyi. Noneho ntabwo babeshye kuko bagiye aha hose, yego barahanyuze, nubwo twe twari hirya ariko natwe twarahanyuze, kandi namwe harimo abahanyuze, kandi namwe muri mwe harimo ababibwiwe. Amateka y'u Rwanda ntabwo asa, ni meza, hari aho agorama ariko yarabagoroye, ariko mwamuhaye amashyi, mwamuhaye amashyi menshi. Noneho rero natwe twabyumvaga turi hirya gato, ariko tugakomeza intambwe tukayitera, tugatera intambwe aho abo bana bari bavuye, ariko tubifite ku mutima. Mbega u Rwanda rwacu murufite ku mutima? Murabifite hano? Nyamuna ntimuzatere agati mu ryinyo, mureke turukomeze. Uwarudushyize mu biganza aracyariho, twe kumutererana. Noneho rero nanjye mwongere. Ubwo rero tumaze kumva uko abana bameze, bamwe twagize impungenge, ntituzi niba bariho, ntituzi niba hari abacitse ku icumu rya 94, icumu ry'urugamba, ariko tugakomeza. Naravuze ngo urugamba rurashyushye nk'undimba gutabara mwe, Nyamibwa we, urateka amazi uragomba intwari, nimutembere umanzi, ingamba dukorere u Rwanda we, Nyamibwa we, hobe shenge Rwanda n'agasabo, nimutembere umanzi, umutwari gakondo iwacu we, Nyamibwa we, ibisekuru byacu byakwiriye u Rwanda, nimutembere umanzi, kugira ngo yaratabaye we, Nyamibwa we, uramakuza y'intangangwa, nimutembere umanzi, rero inyange tumve kurera we, Nyamibwa we, nawe ijyanyabwera mu Nyarugenge, nimutembere umanzi, nyabuga abana we, Nyamibwa we, nabuze igitaramo cyabo cyaduteye irungu, nimutembere umanzi, ajyanye we bana beza we, Nyamibwa we,
avuze utwo tuntu twose kwihendahenda turavuga ngo tutazi ko bakiriho, abakiriho nabo bariyumva, morali ikaba yuzuzanye, urumva. Noneho tumaze kuva ahantu baciye turavuga reka ndatutanye inkotanyi amazina y'ukanya y'igatinya
Kiyombe ahora yumvise neretse kumvikana tutari mwibakaye ndatabaye umwana sinatinya umuntu uraneruka aho kurwana ikaritaho abasayirwa n'abanyanyaze igarota uzanamo utuwe reka ntabwo ari mwibakaye zatayo bagaze batinya umuntu urageruka amaguru barana ikarigamba reka nsobanure gato abenshi ziririmba kandi zirahari n'imikino ibyo tuvuga ngo abazungu bafata ibitabo ngo batangire iyo ntambara y'abo bana natwe twayumye kugira ngo duhungutse ariko ntawabimenya birabayobera barashobora Mobutu asubije avuga iki wabikora ikindi ni umurage wa Rukara ni umurage w'umwami Rudahigwa kuko yabanje kuganira gutunganya abantu be akabarwanirira bakamwica ageze kuri independence amaze kuyisaba agiye kujya muri Amerika kugira ngo arebe ko bayiduha bakamwica umurage rero abo bana bakoze na nyakubahwa wacu abigendeyeho ni amateka bagiye biga bumva ibyo ari byo umurage wa Rukara ukunda u Rwanda ntakabitanga ikindi babyeyi ukabyara iminsi abana mu benshi barimo u Rwanda turi bakuru turaruzi twanahanze turi bakuru turakutugira Imana barongera baradukira gusubiza igihugu ariko nimwica ntimubabwire kuko babandi badatinya kubabwira ibyabo bashyize namwe n'ubwicanyi mubabwire kuko mwicaye muganira umwana w'umunyarwanda kera yajyaga yicara aho ba se baganira umuhungu umukobwa ari imbere hamwe na ba nyina ariko nawe agategura kudakunze guha abana u Rwanda gutanga ahandi gutanga mu bana amateka yacu amenyekane dukomeze twamamaze yaratwamamaje